Nyoko ye ntankoreye umva mwenda sengi nankubita wenda mukubita. Ni filime. Singi singi Wabihoreye ko nta mbaraga ufite, wabihoreye. Ndagukubitana na nyoko singi, ndagukubitana na nyoko, ndagukubitana ndagukubita noneho. Nta soni, urimo urankubitisha nyoko wowe ndetse nkamuhonda gusa. Maguru nawe arimo ararira. Umva, umva. Se ngo ujye mu nzu uryame. Ariko noneho gitifu uhora wicaye umunsi, ndakurahiye, iryo ni wifite. Ayiwa, ritere nkwereke se, ritere nkwereke ibeshyu, ritere nkwereke. Sinirawe nagufuriye buretse. Ahubwo wifuriye nde? Si waho. Njyewe ni gitifu bana yanjye. Ko yasaze noneho. Fotora nawe amagambo ari mu kanwa. N'aya magambo nayo arazamo rwose, humura ageze mwe, humura rwose mu rugo. N'ijisho arivanye. N'ijisho, turebe ijisho, reba hano turebe ijisho arikuyemo, navuge. Ntabwo mvuze noneho. Ngaho ugenda rero, ihute vuba, ihute, ihute vuba. Ndabyanze, amahe wagiye ureka. Ihute, gira vuba. Mufate videwo. Nshinguka imbere. Are ishuke se, ishuke nkwereke ibyo ngukorera, ishuke nkwereke ibyo ngukorera, njye ntabwo ndi gitifu. Ariko mwana wa ubu koko. Ishuke, njye ntabwo ndi gitifu. Mbona umugabo noneho ngaho Mana we ye, ubundi uyu nguyu yasaze, ubundi weho uri mu biki? Ko kinguka. Genda, ubundi we wasaze. Ntukubite. Pamwihorere, ubundi uyu nguyu ari Ntabwo nakubwiye ngo ujye mu nzu wowe uryame? Wagiye mu nzu ukamwihorera, wagiye mu nzu ukamwihorera. We genda, ubundi iki cyasaze. Jya mu nzu umwihorere, wowe jya mu nzu umwihorere. Ngavukire, vayo mu nzu se, vayo mu nzu se. Jya mu nzu umwihorere. Mubaze, mubaze iyo mugiye bigenda bite, abona iki? Amafaranga kigura udume oya. Amafaranga kigura uduhe iki? Mbabara cyane. Tubwire wowe. Amafaranga kigura udume yari andimo 400, yakira ikigage. Urumva akaritiro kamwe tukagasangira. Ambwiye ngo ntayafite, niyo yamusindishije gutya. Ahubwo se uriya muntu uteka isambusa bazanye? Ndori nyine. Ni ndori, bari kumwe koko. None ngo umusanze yicaye aho wenyine. Uyu ni umugore washatse ni iki? Mufotora hano hantu. Uzi ko umutwe wawumennye burundu burundu? Sha ufite ibibazo ku izina ry'Imana. Haragaragara. Neza cyane, dore rwose n'amaraso ariho rwose, ibi byose biriho. Mwandike n'isaha ariko. Biba birimo ese zaba atari saa 7 n'iminota ingahe? Saa 8 zirageze z'ijoro, yateje akavuyo. Aje kubyutsa abantu ahubwo baryamye. Jya mu nzu mwihorere, nongeye no gukingura. Wahishe kubera iya myenda yawe nameshe uretse.